Niko Feresi, Feresita we, abagore b'iyi minsi. Niko Feresi, ako si we yagiye he? Niko we Feresi. Karabe mugabo wanjye Gasipari, nakwitaba. Ako igihe nahereye nguhamagara uri hehe? Erega mugabo wanjye, hari ibyo natunganyaga hariya mu gikoni. Mbese uri kubona akagwa kanjye kadashizemo? Ako se ntawe uzamenya kunyitaho ryari? Ariko se wa mugabo w'imbindi ziteretse hariya mu nzu, wananiwe guhaguruka ukagenda ukiyongereramo? Njye narifashe, urukumva? Nzana inka zanjye sinegaju, nzana n'izindi nka zigiye zitandukanye nziza nakundaga kugira ngo nkukure iwanyu, none usigaye utakimenya yuko akagwa gashizemo ngo nzanira akandi. Ako uba ubona ibi bintu bizarangira? Oh, wow! This is banana tree. Banana. I like it. It's beautiful. Love you, banana. Wow. Okay. Oh my God! Erega mugabo wanjye, narindi gutegura ifunguro ryiza, uraza kurenza kuri icyo kinyobwa wanywaga, ahubwo niyo mpamvu ntakwitabaga rwose. Rero niba amakuru maya ariyo, ukaba umbwiye amakuru meza nk'ayo ngaho, nyaruka undebere, ukumva, nzanira kandi nurangiza urebe ko n'iryo funguro ryabonetse nzica. Rwose. Umwaku. Rwose ngiye kugashyiramo mugabo wanjye. Kabangu. Nyaruka ariko we. Hey, Jesus Christ of Nazareth. I look someone people. Name talk that man. Kuriya we yaheze he? Ubu kugenda akanzanira akantu gakeya nk'inywera mubanye intambara. Niko Feresi, ako wakabuze nyabu. Ari kugasuka mugabo wanjye, ndaje. Nawe kirava, dore inyota igiye kubona ako gasi. Gira untabare. Hello. Nawe se uturutse he kandi? Hello. Si ukumuza mwinjirira ingo z'abantu. What? Uvuye he? Ubundi se n'ibiki uri kwivugisha? Kwivugisha byagenze bite? Ngwino ndebera akabereye. Ndaje mwana, ndaje. What do you want, papa? Do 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 do, ko umuntu ushaka kunyicarira iwanjye ntakuzi uwa ibigambo byawe rero. Naho da, niko se mugabo wanjye, aba bashyitsi ni abahe noneho? Dore ishyano ryatuguririye, simbizi, sinzi aho avuye, ariko nawe wari watinze. Uri uwa hehe? Ase Who is wambu- this? Kirashaka n'inzoga yanjye. Reka reka, oya, ntabwo urugo rwacu rujya rusangira n'abo rubonye bose, rurihariye. Yaturutse. Ntacyo, ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Iyo umuntu uvuga ibintu tutumva, ubundi uri uwahe? Wait, wait, wait. I come from Brosenia. Eh? Icyo ni iki uvuze? Ibitutsi mu rugo rwawe. Rero naragendesheje kuri iyi nshuro, ndumiwe, ndumiwe. Umuryango wacu ntujya utukana. Wait, wait, wait. Naravuze ngo tujye kwiherera, nta muntu mu muco wacu ujya kwiherera afite icupa. Reka reka, ntabwo bibaho, ntabwo tujya twiherera turi kugasoma. Ubundi wavuze nkatwe, ko mbona usa nkatwe yewe. Umva rero, reka nkubwire, genda kwa nyumba. Wait, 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 Nkubwire wait. icyabereye hano. Look at here. Kandi reka nkubwire Look ibanga at ko udasanga here. cyanyishe. Ndavangu ikintu kivuga ibintu tutumva, nanasanga cyaguhitanye. Wabona. Cyagambanira. Look at here. Ibyo bintu wambuyeho ko mfite umugore, mfite umufasha wanjye. Babarira, nabicitse ejo bundi yarambabariye. A few moments later. Ubundi si iki ni iki? Ngo nduke hirya njyewe. Ariko urinde uza kuntegekera iwanjye. Papiya. Ibyo akora ukabyihura. Ubundi si cyo ni igiki uri kunyereka?